Kanjye kari hehe? Mana y'u Rwanda, se noneho ndagirane? Ye baba we, uramenye se utansonga? Mana ihoraho, igisimba cya kariye, nta kundi. Ye baba we, Mana ihoraho, Mana nyagasani, wambabariye udatuma niyahura rwose. Mana, dore ko nawe ushaka kungerageza. Ariko ubanza ari uwagatwaye, ko ndeba se n'utwenda twe ntaduhari. Ariko Mana, ko kureke nkwibarize, ko nzi ko ntakugomeye by'umwihariko, ngo wenda ni igihano, uranziza iki koko? Data we nyagasani, yantera umwaku, yantera intimba, akatabirora arakanyagwa. Yamvutse ubuzima agatindi, katabirora arakarora ibayi. Nyagasani we, Mana rwose wambabariye ukanyereka akana kanjye, ko ntigeze ngira igitekerezo kibi ku mutima wanjye. Ubu yagize ngo ni uwagataye. Oya we, sinanabirota. Bikira Mariya mubyeyi, wowe uzi impuhwe z'ababyeyi, mbabarira umpa akana kanjye koko. Mubyeyi rwose ndagusabye. Reka nceceke, ndarira se nanone ngo agaruke, cyangwa ngo nsubirane ubukobwa bwanjye, njya mu bandi nta kimwaro. Ishyano, mbega ibyago! Kwiyahura ntibishoborwa na bose koko, naho ubundi nari ngeze igihe pe. Aya. Aye Mana nyagasani. Ariko se nyagasani, wanyeretse akana kanjye koko? Yego. Muraho padiri. Muraho. Muraho mwana wanje, ni amahoro se? Ngaka gatebe mwicare. Murakoze padiri. Ni amahoro ariko bitari cyane. Bite? Narinje ngo mumfashe. Urifashisha se ko ndeba utari kimuga, nkaba kandi mbona uragakumiye, urifashisha ku buhe buryo? Uretse icyangirira nabi gusa, naho ubundi icyo mwabona cyose mwampa. Cyakora iki cyo twakubonera ni ka penetensiya, ejo ukazaza ugahazwa, ntakindi rwose. Nabyo simbyanze. Yego. Ariko icyo nifuzaga, nifashishaga ku mubiri. Ku mubiri? Yego, kuko burya iyo nta mubiri nta na roho, iyo bikiri ku Ibyo ni magirirani. Yego pe. Maze rero ni kubatindira, ubwo mu ndeba ubu nasogobwe. Gusogobwa ni ukugira gute? Nuko Gusogobwa? nananutse cyane, nkaba meze nk'amagufwa padi. Nagize ibyago byinshi n'agahinda gahagije. Bite? Ubu narinje nyine ngo ngire inama, unamfashe uko ushobora. Mbwira, wenda nagira icyo nakumarira, kandi ntunyishishe, ndi mubyeyi cyane. Yego padi. Umva, nari narize amashuri atanu yisumbuye, naranabonye n'impamyabumenyi nziza, ariko nkaba narifuzaga gukomeza no mu mashuri makuru. Mu mashuri makuru? Yego. Birumvikana. Ku bw'amahirwe make yanjye rero. Makeya? Yego padi, hari umuhungu nyine twuzuraga, ariko mu buryo bwiza rwose, nta bukubaganyi numvaga, nta bukubaganyi nako twigeze. None si kandi? Ahubwo twari hafi no gushyingirwa, kuko bari barafashe irembo. Ndakumva rwose, komeza. Nuko rero rimwe njya kumusura i Kigali aho yakoraga. Yagutumyeho cyangwa? Yego padi, niwe wari wantumye ngo dutegure iby'ubukwe bwacu. Ngenda rwose ntacyo nikanga, kuko twari tumenyeranye kandi muziho ubwitonzi. Ibyo ndabyumva. None hanyuma bigenda bite? Nageze aragumya yikoza aha, yikoza hariya, ntabura ibyo ambwira ngo yirukamo, aho kumva arashaka ko bwira ngo ndare, ariko njye sinkabimenye. Ye, hanyuma? Ubwo nyine bumaze guhumana araza ati: "Dore burije cyane, cyakora hariya hari umusore w'inshuti yanjye ufite imodoka, none reka nyaruke mubwire aze tukunyarukane tukugeze imuhira." Nuko muragenda? Oya padi. Ubwo nyine yari yifitiye ibyo ashaka kugeraho. Ibyo ashaka kugeraho? Yego padi. Ati? Ubwo Yaragiye amarayo amasaha n'amasaha, agarutse mu gicuku kiniha ngo yamutegereje aramubura. None ni indare, nta kundi byagenda. He, urarara rero. Yego padi. Ubwo rero nyine ntiriwe mvuga menshi, nubwo uri padiri bwose, byakurikiyeho urabyumva. Ceceka se, wirira, ceceka, wirira, sigaho. Wariye inka none ugiye kunanirwa n'umurizo. Humura rwose, komeza nguteze amatwi, wenda nagira icyo nkumarira. Yego. Urumva? Yego padi. Gusa hari icyo ntumva. Ubundi uwo musore ko yari asanzwe yitonda, yaje guhinduka ate kugira ngo arinde gutega iyo mitego yose utayimenya? Ngo abantu nuko bajyaga bamubwira ngo ni indaya. Ngo indaya? Iyi ngo nibyo yashakaga kureba nyine. Ubwo urumva ko ari abashakaga kwica ubukwe bwawe. Kuki utatatse ngo bagutabare? Nasanze gutaka muri icyo gicuku ari ukwiha inkuru gusa, mpitamo guhebera urwaje. Wemera kubana nawe rero? Padiri, nta nubwo byari binteye ubwoba cyane, kubera yuko none se ko nari uwe, kandi ko bari baranasabye nyine. None se, komeza, nakurogoye ariko ntabwo ndabyumva neza. Ubwo nyine uwo munsi nahise nsama. Uratwita? Yego padi. Ni byiza, ni byiza, uzakomeze witonde. Oya, nubwo Uzakomeze bwari ubwa witonde. mbere padi, kandi n'ubwa nyuma. None se ubu warabyaye? Ubwo nyine inda imaze gukura, mama yambajije ko ntwite, ndamuhakanira. Ndiwumva, uramuhakanira. Kuki wabesha umubyeyi? Kuki? Nangaga kumutera agahinda padi, ariko nyine nawe ntiyabyemeye kuko byagaragaraga Uhitamo kumubesha rero? ku bantu bazi kubireba. Ni uko nangaga kumubabaza rwose, nta kindi. Ubwo nyine nibwo mpisemo kwigira mu ishyamba, bariho mbya. Mu ishyamba, mu ishyamba? Mu ishyamba. Mu ishyamba? Mu ishyamba, yego padi. Iyo ibikoko bikurya? Nibyo nashakaga, ariko sinabibona, ahubwo mpabonera irindi shyano. Shano, shano, shano ki? Ubwo namaze kubyara nyine, nifashisha udufaranga mama yari yarampaye tw'impamba musezeye, ngo ngiye gushaka ishuri cyangwa akazi. Mukobwa, mukobwa, ntabwo uri umubeshi? Oya, mba nkwambuye padi, ntabwo mbeshya rwose. Waba unyambuye Ntabwo iki? mbeshya padi, ntabwo Umubeshi? mbeshya. Oya, ni ukuri rwose, ntabwo mbeshya. Eh? Ntabwo mbeshya padi. Uramenye kutinya kumbesha. Mukriziya ndi umusaserodoti, hanze ndi umutaliyani. Oya padi. Uvugisha ukuri. Ntabwo mbeshya rwose, nyemera padi. Ubwo nyine namaze kubyara, utwo dufaranga dushize, inzara yo mu bubyeyi igiye kunyica, nabuze n'icyo nonsa akana, ndakaryamisha neza, njya gushaka icyo kurya, ngarutse ndakabura. Urakabura? Mama ari icyumweru cyose ntunzwe no kurira no gusenga ngo Imana impe akana kanjye, mpebye ndataha. Ubwo rero ntawamenye ko wabyaye? Uretse wowe mbibwiye na Katabirora wari uzi ko ntwite kugeza ubu, kandi nawe ntazi amakuru yanjye. Katabirora, Katabirora ninde? Ni uwo musore padi. Ubu sabahe? Hagati aho nyine yambwiye ko tutagishingiwe kubera ko yari yabonye Ntibishoboka. ishuri, ubu ngubu ari mu Bubiligi. Ukukeka se ako kana kaba karagiye he? Ndakeka ari igisimba cyagatwaye. Hari amaraso wahabonye se? Oya, ntayo, ahubwo n'utwenda twe naratubuze. Noneho ni umuntu waba yaragatwaye, niko mbyumva. Yawe. Niko mbyumva rwose. Icyo ari cyo cyose cyanteye intimba ntazashira. Birumvikana, ubuzima bwawe ni sinema. Ibizazane nk'ibyo byatuma umuntu yiyahura, kuko uretse ko byaba ari icyaha, tugomba kwihanganira ibyo byose. Imana itwoherereje tukayizera. Cyakora kandi gira imbabazi, kuko nubwo utabonye ibisimba ngo bikurye, wari warangije gucumura mu bitekerezo, urumva? Ndumva. Wicuze rero, wiyemeze no kutazabisubira. Yego. Hanyuma Murakoze padi. Uwo muhungu amaze kugenda, ntakukwandikira, ntakindi? Reka da, cyakora yanyandikiye rimwe gusa amaze y'ukwezi, nanjye ndamusubiza, duheruka ibyo. Ibyo byonyine? Uretse ko nakomeje kujya mwandikira ntansubize, ngeze aho nanjye ndareka. Wagize ibyago. None se mukobwa, ukabwira ngo ngukorere iki cyagufasha? Mumfashije kubona akazi mwaba mukoze padi. Akazi? Yego padi, mwaba mungiriye neza rwose. Ndumva nta mukozi dukeneye. Mungeragereze mubyeyi. Cyakora umuntu yahumiriza akareba aho waba uhagaze. Yego, mubyeyi. Kuko numva uri mu kaga. Yego padi. Uzapfe kuza ubukorana na Muhoza ariya muri ekonoma, ndamubwira azakwereke icyo uzakora, ariko nawe. Uzerekana ugitonzi nduza nteze urubwa mu bandi. Oya, ntibyo, si ibyo ntozwa, padi, rwose. Mubyeyi, murakoze cyane, muzabyibonera namwe rwose. Yewe. Ah, nako murakoze, sinabona icyo mvuga rwose. Oya, genda, uzaze ejo. Murakoze, Uzaze mubyeyi. ejo kandi wihangane. Yego, padi. Ntukihebe kuko Imana ihari. Yego, padi. Ntukibagirwe no kubabarira bakugiriye nabi, kuko nayo itubabarira. Yego, padi. Ubu se n'akatabirora nkamubabarira? Dore niwe ugomba ahubwo guheraho. Padi, kuri we ndumva ari ukugeragezwa. Oya, ndasaba ahubwo n'abandi bagufasha amasengesho, na bagenzi banjye bose tugufasha amasengesho. Yego, padi. Murakoze Ubwo cyane. ngubwo uzaze ejo gutangira akazi. Yego, murakoze, padi. Yego. Yego. Urugendo rwiza. Yego, murakoze, padi. Yego.